Aba ni bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu wa Nyarubande, barimo kuvuga ko bashaka kugira ngo basobanukirwe amavu n'amavuko y'uyu muvuzi ufite inkono eshatu zihora zaka mu mbuga ye umuriro, ndetse zimwe muri izi nkono zikaba ziba zirimo gutogota. Umugabo yaratubwiye ngo ni umuganga. Abana bacu barasigaye baratinya kuhanyura ngo kubera umuriro utazima aho ngaho. Iki kibazo kimaze igihe kingana iki? Umva, amaze igihe uyu mugabo pe. Yaramvuye ndakira, amaze imyaka 5, buri bwo buhamya muziho. Mumeze neza cyane, nizere ko Uwiteka yakomeje kubatiza ubuzima. Uyu munsi turi kumwe n'umuganga gakondo, niwe twaje kuganiriza. Tujya tugira amatsiko menshi nk'uko namwe rimwe na rimwe mutubwira ati mujye mutuganiriza abantu benshi batandukanye. Impamvu nyamukuru, usibye no kuba dufite amatsiko yo kuganira nawe cyangwa yo kumenya bimwe mu byo bakora, hari bimwe mu bitendo yagiye akora, nko gufatanisha umugabo cyangwa Mukareba icyo niba mwadufasha. Cameraman ari bumufashe akabereka mu mashusho ho gatoya, fatanisha umugabo wari waciye umugore w'inyuma. Ngira ngo yigeze no kugaruza imodoka yibwe mu karere ka Musanze. Ego, mu karere ka Musanze ahazwi nko mu Byangabo niba nibuka neza. Ikindi, niba nibuka neza, mbanza yari niwe, video muraza kuyireba, ndumva naribonye ko ari sawa sawa, banza ariwe mugabo wasarishije umukobwa wariye amafaranga umuhungu boyfriend wiwe. Murambabarira kubanzanyemo indi channel, ni ukugira ngo ibintu byose bijye bigire fact, bigire proof, ibimenyetso bya nyabyo. Hanyuma ngize amahirwe yo kuba ndi kumwe nawe, reka muganirize. Muraho neza, mwiriwe kandi murakomeye? Yego, turakomeye cyane rwose. Meze neza cyane. Turakomeye, turakomeye. Njye tuvugana nitwa Eric. Nabanje kubandikira nk'ibisanzwe ndabasaba, dore ko kuri telefone ho bigoranye kubafatisha. Kudufatisha biba bigoye kuko Keretse kuri WhatsApp muraje wenda. Mudusanze mu mirimo, tuyirimo, kudufatisha biba bigoye. Kense turi online bwo biroroha, ariko cyane rimwe na rimwe kudufatisha biragorana kubera imirimo, namwe nk'uko mudusanze turi mu mirimo ntabwo biba byoroshye, yego. Urakoze cyane. Hari akabazo warambwiye ngo nituganira nuza uzafunguke uvuge. Yego, Umbaze. cyane, cyane, Yego. cyane. Hari akabazo ka mbere njya nibaza: ese umuntu bise abapfumu aba batutse, cyangwa se ibyiza nuko yabita umuvuzi gakondo? Ibyo bintu byose biragendana nuko abubu bafite uko biyumvira ibintu. Ukwisa umupfumu ntabwo aba agututse, kuko icyo uyu munsi bita umupfumu niwe muvuzi, kandi nicyo cyitwaga umuhanuzi mu bihe byatambutse. Ariko uyu munsi abantu barabivangavanga, ntibamenye gusobanukirwa ngo iki ni iki cyangwa iki ni kiriya, yego. Urakoze cyane, use unjyana aho nashakaga. Yego. Hanyuma ukora gute kugira ngo ubone imbaraga zo kuvura cyangwa guhanura? Ubwo bushobozi ni ubushobozi bw'imbaraga zikomeye. Izo ushobora kubonesha amaso nk'ibikorwa, n'izo udashobora kubonesha amaso, izo twita iz'ikinyaruyaga, yego. Hanyuma iyo uri kuvura cyangwa se iyo uri gushaka imiti gakondo, uyikura he kandi uyimenya ute ko izakiza koko nyine, ukabimenya ukavuga ati iyi ngiyi izakiza? Urakoze cyane. Abakuru nibo bagiye bavuga ngo agahugu katagira umuco karacika. Ni ukuvuga ngo natwe byinshi tubikomora ku bakurambere. Hari ibyo baba baradusigiye nk'umurage. Iyo wasigiwe ikintu nk'umurage, habaho uruhererekane rwo kumenya buri kimwe cyose, uko gikora n'uko gikoreshwa. Ukajya mu shamba, ukamenyeshwa n'abakurambere ngo uyu muti wabasha kuvura iki, wabasha gukiza iki ngiki, yego. Iyo uvuze abakurambere, urumva ni uruhererekane rw'ibisekuruza. Yego. Yego, ushobora kuba warabayeho ufite papa wawe, sogokuru cyangwa sogokuruza, bitewe n'imyaka ufite. Ninde wakwigishije cyangwa wakweretse inzira yo kuba umupfumu cyangwa se umuhanuzi? Ubundi twebwe turakomoka Indorwa, ariho mwanadusanze aha twibereye. Yego. Hano ureba hakurya hariya ku karwa ka Sebya ba Nyirantwari, umuntu wanyigishije ni sogokuruza, ariwe bitaga Gashi. Uraza gusangamo amazina yanjye nafashe y'icyitiriro cy'umukurambere mukuru, banyita Gashi ka Mujunji, yego. Yego, Gashi ka Mujunji. Yego. Ese abantu bakugana? Baba bafite ibibazo byinshi by'uburwayi. So hari ukuntu ujya kwa muganga wamenya akakubwira ati: "Njye nibyo nzi, ariko sinzi kuvura imvune." Ni urugero, ibyo nshaka kuvuga uri kubyumva nk'umuntu Yego, mukuru. Ndakumva cyane, ndakumva. Ni ubuhe burwayi noneho wowe uvura? Turabivuga mu buryo butatu. Ibintu bijyanye n'ibyo ibitaro bidashoboye cyangwa umuti wa kizungu udashoboye, ibyo byose twebwe tubasha kubivura, kuko biba byavuye ku cyitiriro cya kizungu byaje muri kinyarwanda. Icyo dushatse kuvuga ni ukuvuga ngo ibijyanye n'uburozi bw'ubwoko butandukanye, ubwo harimo amahembe, harimo ibitega, harimo uburyano, harimo ubutamikano, harimo n'ubutambukano, ubwo bwose turabuvura, yego. Hanyuma hari utubazo ndi bukubaze wenda nyuma y'ibyo uvura ntagirirwa amatsiko. Ahubwo iyo uri gutegura kuvura, ni iki kiba gikomeye ugomba gukora? Ubanza. Iyo ndi gutegura kuvura, ikintu cya mbere kibanza ni ukubanza kureba ku bikoresho bitewe n'icyo ngiye kuvura icyo ari cyo. Iyo ngiye kuvura amahembe, hari ibikoresho bivura amahembe. Iyo ngiye kurutsa uburozi umuntu wari waburiye, hari ibikoresho birutsa uburozi. Iyo ngiye kuvura umuntu ibitambukano, hari imiti nkoresha itandukanye n'uwo ngiye kuvura amahembe. Hanyuma bakabita abantu mugira amagini, wihangane kuba mvuze gutyo, biragoye ko. Byiza cyane, urabaza ikibazo cyiza. Ubundi hari icyo bita nyabinki, hari icyo bita abakurambere, hari icyo bita amagini koko nyirizina. Noneho byose ubu bifite. Unyinjije ahantu hakomeye cyane, ngiye kugusobanurira. Iyo turavuga amahembe, amahembe bundi ni abiri: hari ihembe ry'abarozi, rikaba ihembe ry'abapfumu, hakaba n'ihembe ry'umuvuzi. Udafite ihembe ry'umuvuzi ntabwo wajya guhangana n'amahembe y'abarozi. Udafite ihembe ry'umuvuzi ntabwo wajya guhangana n'amahembe y'abapfumu. Rero ihembe ryanjye ndarihagurutsa, riragenda, rirajya guhangana n'umuntu ubateje amahembe. Riramara kuhagera, riragenda rikambwira igisobanuro cy'umuntu bateje amahembe, ubwoko bw'amahembe bamuteje. Hari iza nyamunanguzi w'imihana, hari ruhazi rwa nkwaku, hari ni menshi, aba ari menshi cyane. Noneho muri bino bice bya Uganda hano hakurya muri kureba, muri kwitegereza, muri bino bice by'abakonjo, bo bagira ibyo ngibyo bita amagini. Amagini agenda avuga ijini rikazira mu pusi, ijini rikazira mu hene, ijini rikazira mu mbwa. Imbwa wagera iruhande ukumva ati, iravuga ati: "Musha arantumye ninze nkwica." Yego, rikaza gutyo rikakubwira gutyo. Icyo gihe uhita umenya ko hari imbaraga z'amahembe. Rero uhita witabaza, iyo bari kubikoherereza gutyo, witabaza ihembe ry'abavuzi. Reba wa muvuzi ufite ihembe, yarangiza akarihagurutsa rikajya guhangana n'ayo magini. Ubwo ngubwo ntago iryo baba baroje umuntu cyangwa bamwoherereza rishaka kurusha imbaraga iryawe muga? Birashoboka. Iyo bigenze gutyo rikabasha gusumbya iryanjye imbaraga, ni ukuvuga uwo murwayi ntabwo namushobora. Ariko iyo mpagurukije ihembe ryanjye rikagenda rigahangana na hariya, rikanzanira igisubizo cyiza, ni ukuvuga ngo mpita mbwira umuntu ko ndi bubashe kumufasha, aribwo mbasha no kumuca amafaranga. Ntabwo ndabasha guca umuntu amafaranga ntarabanza kumenya ko ihembe ryanjye rirabikora. Bitandukanye na bano turi kumva harimo n'abafungwa batuburira abantu bakabaka amafaranga mbere y'uko babwira uburwayi. Njyewe naka amafaranga namajije kugufasha, namajije kugukemurira kibazo, yego. Hanyuma yatayikoze, yatubahirije ibintu, ko numva ngo ngo Niyo muragira mpamvu mu bushobozi bwacu, mu mbaraga zacu tuba dufite zikomatanyije n'iz'abakurambere, niyo mpamvu ngiye ngukorera mbere, uca nkorera ibyanjye icyo twavuganye, dohereza ihembe ryanjye urugero rize rikuzanire Kuri icyo giti paka umpaye ibyanjye. Icyo giti kiri inyuma yawe. Icyo giti kiri inyuma yawe, subiza inyuma kamera akwereka icyo giti. Kakaburo iki kakarubamba. Igikakarubamba twebwe mu buvuzi bwacu tugikoresha nk'umuntu ufite uburibwe, nka antibiotique, umuti ugabanya uburibwe. Iyo abazungu bagikuye hano bakagenda bakagikoramo ibinini, hari andi ma produits bashiramo. Ariko twebwe iyo twagikoresheje ku mwimerere wacu, turahamya ko ari cyo kiba gifite imbaraga gusumbya wa muti waciye mu ruganda. Ntandukanyiriza umwaku, inyasi. Kumva? Ego, ndakumva. Ndetse no kurogwa ubukene. Urambajije ibibazo bitatu. Ntandukanyiriza umwaku, inyatsi no kurogwa ubukene. Okay, ni ukuvuga ngo umwaku ubundi ni uko baziririza umwaku. Ntabwo umwaku ni cya gihe ubyuka nta kibazo ufite, ukava mu rugo ukagenda, wagera mu nzira ukikubitwaho n'ibintu utari witeze. Uwo niwo bita umwaku. Ko hari abavuga ko bitaba utabahora? Ah, ubivuga n'utarabibona. Ariko uwo byabayeho Arabizi. Yego. Icyo ni igisubizo cya mbere ku mwaka. Ikibazo cya kabiri wari ubajije ngo Inyatsi. Inyatsi irabaho mu buryo butatu. Urajya kubona, urabona umuntu arakora, afite imbaraga, ajya mu bintu bitandukanye, akabona n'amafaranga. Akabona n'amafaranga, ariko kugira ngo ayatunge akaba ameze nk'uko urafata itiyo urayiyoboramo amazi, irayatwara ikagenda, ariko amazi mu kanya isoko uyihagaritse, ya tiyo ukayikomanga, nta n'irizi wabonamo. Nawe ibiganza bye birakira, ariko kugira ngo abike bikanga. Ukabona umuntu afite na bizinesi nziza, akamara nk'imyaka nk'10 arakora, abantu barabona arakora, ariko kugira ngo azatunge abe umugwiza faranga bikananirana. Icyo gihe baba baramuroze nyatsi. Akandi kantu ku nyatsi ni ukuvuga ngo umuntu akabyuka afite nk'500,000, ni urugero nguhaye, agakuramo inote y'100,000, si hasigaye 400,000. Aragera nimugoroba nka saa 10, arajya kubara faranga ziwe, agasanga arafite nk'200,000. 100 niryo waza aho yaryagiye, 200 utamubaza ngo yagiye he, yagiye he, ngakubwire ngo yagiye he. Iyo nyatsi barayikuroga, faranga zawe urakoramo n'imyuka mibi nayo irashikiramo. Urundi rugero, umuntu aragera mu kazi akagezemo kose, afite ubwenge, afite imbaraga zo gukora ako kazi, ariko akaba atashobora kumara mu kazi amezi 2. Iyo nyatsi barayikuroga, uragera mu kazi kakugirira umumaro, ukava mukavamo, ibintu bikajya bitakara ubireba. Aha wari wambaje ikibazo cya gatatu kiravuga Kurogwa ubukene. Kurogwa ubukene birashoboka cyane. Ukabona nk'umuntu wenda afite hegitari y'isambu, n'urugero nguhaye, hariya hegitari y'isambu ahingamo ibishyimbo, akaba areza nk'imifuka nk'itanu. Ariko yahinga imyaka ukayibona iri mu murima, araja gusarura arabonamo imifuka umwe cyangwa ibiri, akibaza uko byagenze bikananirana. Icyo gihe baba baramuroze ubukene. Uwo muntu ntabwo ashobora gutera imbere, ibintu biragenda biramubera. Yego.